Kalissa Rugano mwaramutse ariho benshi bakuzi ari mu Burundi ari mu Rwanda umuntu yandika ibyese ko mu kuba byavuga Burundi mu theatre we ubu wo kubya turinde wavuga iki navuga ko ndi ntawe ari umugabo twabane Burundi yitwa ntawe ariko nkaba ndi na byuzura nduzuye cyane nabaye Burundi ndi impunzi abarundi bafata neza abandi bafata uko bafata nagize imana njya mu Rwanda mpabyarira abana n'abanyarwanda bakandagiye iwabo zakurira iwabo nizeye ko batazongera guhunga kuko icyaha cy'inkomoko abapadiri batubwiye ngo tuvukana kikatwica ahubwo icyaha kibi ni uguhunga ubu rero ndi umwanditsi narakomeje nibyo nkora ntabwo nagiye ahandi ndi umushakashatsi ndi umusizi la poesi j'adore nibyo nkora kandi ntabwo bingwa nabi nagize n'imana abo twafatanyije hari iwanyu bateye ukuguru hakurya kanyaru no hakuno baransanga turi kumwe nzaba numbaza nzabakubwira Kalissa Rugano muri bihugu byacu wavuze ati cyaha cy'inkomoko cyabaye ubwoko kandi dufite n'ikintu ngo tuvukane ikintu cyitwa ubwoko cyakoze amagategeko uko angana n'ubu kikiyakora muri kano karere no mu bindi bihugu bwabo cyane mu karere kacu wewe wakubwiye ubwoko mu Rwanda ubwoko bwari iki ubuze ubwoko ubuze iki wari ubuze iki cyangwa uno munsi ni kuki icyo twita ubwoko uno munsi nicyo bita ubwoko abanyamahanga bataraza ntaho bihuriye ubwoko bwabo n'uburemano kuko bwagendeye ku bwoko bw'iwabo kandi ubwoko bw'iwabo bwatumaga abantu baba batandukana cyane buratandukanye ntibuhuza ubwoko bw'iwacu yabaga umushambo nkuko uri umushambo akaba umusinga akaba umubanda akaba kandi ubwo bwoko le clan abo bahutu n'abo batutsi bagize ubwoko bwihariye n'abatwa bari muri ubwo bwoko bwacu kimeza muryango kuva ku bakurambere ba mbere kugeza naho twagiriye ibyago abo bavuye ikantarange bakaza byose bakabicurika ntaho buhuriye ubwo bwoko bwombi bumwe n'ubwoko burema umuryango cyangwa se umuryango urema reka mbiguhe uko tubikora mu bushakashatsi iyo sogokururuza akubyaye kuko ufite sogokururuza yako abyaye abo bana bakubyaye akarema umuryango abo bana bakabyara akagera ku bantu ijana abo umuryango ukomeye ageze ku gihumbi ubu bwoko bwaba mukomokaho urumva ko ni ibintu clair ni ibintu byumvikana uremye umuryango urabyaye urakomeye ugize amaboko ubaye umubanda ubaye umusinga umusindi nuko fondoma yari imeze ubwo rero bwari ubwoko kimeza muryango kandi bwari ubwacu bukomoka iwacu bw'inkomoko ubwo bundi bwaje bwo kuvanga umuntu icyo gihe muri ubwo bwoko yabyaraga kimeza muryango harimo abahutu n'abatutsi indi byara muyiru na muhima abatutsi n'abahutu babaga barimo bagakurana bari abavandimwe twita abahutu n'abatutsi n'umunsi ubu twita abahutu n'abatutsi bari abahutu n'abatutsi babana kuko umwe ameze atunze inka nyinshi undi akaba atunze imirima nyinshi uwinyinshi uhinga imirima akaba umuhutu uhinga utunze inka akaziragira akaba umututsi nibyo gutunga ni inka gukira ni ubutaka kandi ibyo byarakurukorana reka nguhe urugero nturutse hano kuba ari hano nkaza kugera kuri gaga reka mfate gaga wamuteze intare wamakara wabigira nde wamuhutu wandiga wamututsi mu bwoko bw'iwacu muhutu ni umwuzukuru wa mututsi mututsi akaba kwa sakega parime hutu n'ubukoro naho biziye baba banzi hereditaire babandi barabavandimwe
bakomoka kuri kimeza muryango umwe babagira muri kiriziya no muri administration y'ababirigi babagira abahutu n'abatutsi kandi bangana urunuka babyandika mu gitabo kugira ngo bizagumemo washobora kubyara umuhutu akabyara umuhutu kugise kuri cya gatatu agatunga yatunga bakamuhutura akaba umututsi yari yavutse ari umuhutu akabyara abahutu ariko icyo gihe yari hutuye abo uwo wabaye umututsi azabyara abatutsi mu gitabo kibuku c'est definitive uri umuhutu uzabyara umuhutu akabyara umuhutu akabyara umuhutu kugera ku buvifa ari abahutu kugeza ku gutema abandi ari abahutu kuko babyanditse cya kintu cyo kwihutura ntabwo kikirimo cya kintu cyo kwibuka kimeza muryango ntabwo kikirimo ntabwo mu kivi ndimwe muri abanzi kuko kiriziya na administration y'ububirigi yabitegetse kuko ifite icyo ishaka David umututsi arashaka kuba umuhutu iyo yakena agakena adashoboye akajya ahantu inyuma y'umuryango we akarungura umuhutu kazi bagahingana longtemps yabyaraga abahutu bakaba abahutu bakaba abahutu ababirigi bamaze kwandika mu ibuku babonye ikintu kibi cyane kibishye cyazanye ibi byose ni uru rupfu rudukurikirana basanze baranditse abahutu n'abatutsi barabatandukanya kandi bava inda imwe kuko bahereye kuri ekonomi ngo ufite inka cumi n'umututsi udazifite n'umuhutu ubwoko bugiye kwitunga bute noneho muhozi ukaburi mukuru wa rugambarara mukomoka kwa Kalissa Rugano w'umututsi wowe ukaba umututsi kuko ufite inka cumi n'eshanu akaba muhutu kuko afite eshatu muvinwe kwa so na nyoko bagiye babibwira mu rutero bati mwokabyara mwakoze ishyano dore mwatandukanyije abavandimwe bajya mu nama I Kigali hano barabyiga ubwo n'ubushashakatsi twakoze barabyiga basanga bikomeye cyane baravuga ati none se turivuguruza twamaze kubwira abantu ngo muzungu haseme wongo ubu turagenda tubwe ngo twaribeshye dusubire inyuma twandukura ibyo turabishobora biri au niveau national ni mugende mubambwe ibyabaye byarabaye ahubwo mukora iki uwo mututsi iba ari hano I Kigali cyangwa se Gasabo cyangwa se igitarama ni mumwimure mushyire ku musumo umuhe inka nyinshi atunge abo umutware uwo twagize umuhutu ni mu mujyane mu Kinyaga mu mugabi ihene nkeya mu muhimirima hinge acupire abo umuhutu definitivement abo bantu nibo baje guhura muri 59 umwe atemundi nibo bahuye muri 94 bamwe bica abandi abenshi bisha bamwe nuko bavaga indimwe umwe bamugira umuhutu ndi bamugira umututsi ayo ni amateka Kalissa Rugano katuje ku kindi kintu bataraza abanyamahanga abantu bari bafise imana kubandwa niki mu Rwanda rwahambe icyambere na mbere to abantu batazi benshi batazi nuko kubandwa atari ikinyarwanda bituruka kuri rya ngombe kandi rya ngombe ntiyari umunyarwanda yari umuki ni umunyoro waturutse igikorere n'uwo mu bami b'igikoro igitore barwaniye ingoma arabaganwa waratsindwa n'ingabo ze arahunga ageze hafi ahangaha mu bunyoro amenya ko twagize ibyago twapfushije umwami Cyamatare hanyuma n'abantu biwe kandi ubwami bwahonye yumva ko nawe yaza agafata igice cy'u Rwanda akakigaba nk'uko uwitwaga Nzira ya Muramira yari yaraje ariwe wishe abagore b'umwami nk'uko Nyebunga nsibura Nyebunga w'umunyabungo yari yaraje niwe bagabye bategetse u Rwanda imyaka 11 yumva ko nawe yahabuna igisata kiwe aje ntiyarazi ko Ndahiro Cyamatare yajyanye
umwana wa Antupeti akamujyana kwa Nyabuna ikaragwe kwa Nyabunyana nyirasenge wari wararungwe kwa Karemera Ndagara ati hisha uyu mwana abiru baramubwiye batumva rero dore tumerewe nabi twatangatanzwe gishisha imfizi urumva icyo kintu cyo kugishisha imfizi hungisha ro prince amujyana kwa nyirasenge kwa mushikiwe abaye mukuru arabundura ababyita kubundura kugaruka kurwanira igihugu cyawe bihurirana na Ryangombe waruje gutwara igihugu ngo nikigira nyiracyo kandi aziko Ruganzu ari umuhanga kuko amuzi karagwe aramutinya ibyo ari umuzanyira bireka amusaba aho yajya kujya higa mu mashyamba yawe bavuga ko imbogo yamwishe bavuga ko impungo yamwishe arapfa apfuye abantu biwe bamwemeraga yari yarazanye baje kubimandwa bakora initiation yo ko tubivuga dutunga ubu faire vivre quelqu'un umuntu ntapfe ngo bihere notre héros ntapfe batangira kumuvuga ibigwi kuvuga ibigwi urumva nuko kurata umuntu w'intwari wari intwari akaba basize kandi akabasika mu mahanga niko irizo fonde une nouvelle région kugira ngo ibafashe gukomera mu Rwanda kandi badahari batangira kubandwa kuko iwabo byakorwaga biza rero gukwira abanyarwanda bayifata commune religion yemera ko nyeneyo ari intercesseur ku mana.